ubwo rwose ni utuntu twanshizeho byageze naho sakambura inzu yanjye amategura ndayagurisha ubu abandi bana bakaba baba hanze rwose ubu nge nibereye muri CHK ubu ngubu aho umwana bagirwa amaze kubagwa inshuro 8 bagirwa iruri mu karere ka Gakenke ariko rwose umwana gukira ntabwo arakira icyo nifuza ndumva rwose nk'ababa bankurikiye kuri televiziyo icyo bamfasha kunshakira ibitaro bifite ubushobozi ku buryo bavura uyu mwana nanjye nkaruhuka yampamagara kuri telefoni 07/26/54/068 iyo niyo telefoni yanjye. Reka twongere tubasuhuze inshuti bakunzi ba The Zoom TV 24 aho muherereye mu nguni zose z'isi cyane cyane mwe mudukurikiye muri mu Rwanda tubifuriza amahoro y'Imana nk'uko bisanzwe tunabibutsa gukomeza kudushyigikira mukanda kuri subscribe ndetse no gukanda kuri ako kantu kameze nk'inzogera karaho hafi kugira ngo mujye mubona amakuru yacu uko tuyashyira ku rubuga uko tuyabagezaho umunsi ku munsi. Bakunzi ba The Zoom TV nkuko mubibona imbere ya kamera zacu turi kumwe n'umutumirwa n'umuntu ufite ikibazo gikomeye ni inkuru itari nziza ni inkuru mbi ibabaje cyane y'umubyeyi ufite umwana umaze imyaka igera muri 3 niba ntibeshye neza ni 3 harya 3 n'igice mu bitaro afite uburwayi bukomeye ni ibintu bigoye cyane kubisobanura ni ibintu muri buze kwibonera n'amaso yanyu gusa icyo nabasaba ni ukugira umutima ufasha tugashyigikirana nk'uko bisanzwe mu muco w'Abanyarwanda uyu mwana tugakiza ubuzima bwe. Reka ntatize cyane reka negereze mikro uyu mubyeyi atangire atwibwira hanyuma tunaganire ku kibazo afite mu muryango we. Muraho neza. Muraho. Nitwa Hakorimana Jean Claude ntuye mu karere ka Ngororero umurenge wa Kageyo akagari ka Muramba. Mfite ikibazo cy'umwana urwaye cyane bikomeye ku buryo maze kumurwaza imyaka 3 n'igice ariko hagati aho ngaho nkaba mfite n'ikindi kibazo rwose cyambabaje cyane kuba uyu mwana murwaje imyaka 3 n'igice na nyina ari we mudamu wawe wanjye nawe amaze kurwara imyaka 2 ubwo rwose ni utuntu twanshizeho byageze naho sakambura inzu yanjye amategura ndayagurisha ubu abandi bana bakaba baba hanze rwose ubu nge nibereye muri CHK ubu ngubu aho umwana bagirwa amaze kubagwa inshuro 8 bagirwa iruri mu karere ka Gakenke ariko rwose umwana gukira ntabwo arakira yahagize nk'umugwaneza wabona ku kibazo cyanjye akumva hari icyo yamfasha rwose mwamfasha Banyarwanda ndetse n'abandi bo hanze wabona rwose hari icyo yamfasha kugira ngo ndamire ubuzima bw'abarwayi banjye ndetse kandi n'abana bari mu rugo bagaragara ko batarwaye nabo babayeho nabi cyane. Tukiraho reka tubanze tuganire gato tumenye ubuzima mubaye uko bumeze hanyuma uri umubyeyi urubatse atubwiye ko ufite umumama nawe umerewe nabi uyu mwana ni wakangahe Steven ni wakangahe se famiye yawe ingana iki mu buzima busanzwe famiye yawe ingana iki? Ndi umubyeyi mfite abana 4 n'umugore wa 5 uyu mwana ni umwana wa 3 nyuma ye hari akandi kana kamwe ubwo ni abana 4. Yego ufite famiye y'abana bane Steven tubona hano mwazanye n'umwana wa 3 umubyeyi we ntago we yabashije kuboneka harya umubyeyi we utubwiye ko nawe ari mu bitaro cyane yavuye mu bitaro bya CHK bamuhereza ko ajya mu bitaro byo hospitali iwacu bukabaya ibibazo bimaze kundenga muzi ubushobozi kuko bari bavuze ko nongera nka nawe nkamugarura ubona kubera ndi hano nabuze ukuntu we mugarura ariko nawe yarwariye mu rugo bikomeye. Yego
Ya ni ikibazo gikomeye bantu mukurikiye The Zoom TV. Uyu mubyeyi yahuye n'ibibazo bikomeye cyane nkuko mubyibonera. Hanyuma tuganire ku buzima busanzwe, urumva ni ikibazo kimaze imyaka igera kuri 3 n'igice cy'uyu mwana, hakubiteraho n'icya nyina nacyo kimaze imyaka 2. Uyu mwana mwamenye gute ko arwaye, ubundi afite imyaka ingahe, mwamenye gute ko arwaye, hanyuma ni burwayi ki arwaye nyirizina? Uyu mwana uko twamenye ko arwaye, uyu mwana yavukiye kuri Centre de Santé. Amaze kuvuka barambwira ngo ni ngende, ariko ndebye mu maso ye nsanga amaso atukuye. Ariko ngiye kubaza abaganga bambwira ko nta kibazo, umwana mugejeje mu rugo, nkimugeza mu rugo, umwana yanze kwituma, umwana yanze kwituma, tugira ngo ni uburwayi busanzwe. Turamureka turareba turasinga tugira ngo ni uburwayi busanzwe. Hashize nk'icyumweru tubona umwana ararembye cyane, dutangira tujya kwa muganga. Tugeze kwa muganga bayo akabigihe amaze nk'ukwezi atitumye, bigeze aho ngaho bahita banyohereza bampa transfer mujyana mva muri hopital iwacu njya muri hopital ya Ruhengeri. Ngeze kuri hopital ya Ruhengeri banatransfera Kigali banatransfera kuwo umuzungu uri mu Gakenke, ariho uwo mwana abagiwe inshuro 8. Ariko iyo amaze kubagwa umwana bamuzana bakamuvurira muri Kigali CHK, kugeza n'uyu munsi ubu narindi muri Kigali CHK niho ubundi. Yego, umwana Steven ni umwana w'imyaka 3 n'igice. Iyo myaka yose ayimaze mu bitaro nk'uko umubyeyi we ari kubitubwira, amaze kubagwa inshuro 8. Bantu mukurikiye The Zoom TV, ni ibintu bikomeye cyane, ni ibintu bigoye kubyumva, kubona umwana nk'uyu w'imyaka 3 n'igice ashyirwa mu byuma inshuro 8, ndetse ngo hakaba hari na gahunda yo kongera kumubaga nk'uko umubyeyi we abyitangariza. Hanyuma umwana wawe yabagwa bwa mbere, yabazwe bwa mbere, yabagwa bwa kabiri, bwa gatatu, kugera ku nshuro 8. Izo nshuro zose kubagwa, ubuvuzi avurwa niyihe asiranse? Ese bikorwa mu buhe buryo? Mu kuvurwa avurwa kuri mituweli de sante niyo nkoresha. Nkoresha mituweli de sante. Hanyuma urenze kuri mituweli kumubaga gutyo, nta yandi mafaranga arenze bagusaba mituweli? Iramwishyurira 100% cyangwa dusobanure neza nyine tubwire nk'imbogamizi uhura nazo nubwo bwose uri muri mituweli, ariko ni uburwayi bukomeye cyane ku buryo ntizera neza ko mituweli yamuvura 100%. Mituweli ntabwo imuvura 100%, kuko bambwira ko gupfuka bitagendera kuri mituweli. Ndetse n'imiti, hari imiti bantuma nkajya ku hari igihe bantuma imiti nkajya ku hanze muri farumasi, nabyo ntibigendera kuri mituweli. No kumutunga mu bitaro ntibwo ni ibibazo byose. Ego, hanyuma hakora Imana, nyuma y'iyo myaka yose igera kuri 3 isaga, umwana Steven afite uburwayi, ubuzima bwe ku bijyanye n'imirire n'imibereho ye abaye hate, arya gute? Uyu mwana rwose abayeho nabi cyane ku bijyanye n'imirire, ibyo bamutegeka kubwo ubushobozi buke mba mfite. Ntabwo ubushobozi mfite, kuko maze iminsi nyinshi mu bitaro nta kintu mba mfite, ntabwo bigenda neza. Kuko umwana wategekewe kurya imboga n'ibirayi, iyo ngize amahirwe nkagira nk'umugiraneza gutuma ndatumuha, ariko iminsi myinshi ntabwo mbibona. Rwose ubuzima bwe bubayeho nabi. Ati ubuzima bwe bubayeho nabi kubera ikibazo afite. Rabona bamubaze mu nda, hari ibyo atagomba kurya, hari ibyo atemerewe kurya, hari ibyo atashobora no kurya kubera ubuzima abayemo. Hanyuma hari icyo wegeze gukomozaho uti inzu narasakambuye ngurisha amategura, ubu nta kantu gifite. Nyuma y'ibyo bibazo byose umuryango ubayihute? Mu gihe nyina ararwaye, hari bakuru be na murumuna we basigaye mu rugo, babayeho bate? Baba hehe? Ubuzima bwabo ho bo buhagaze gute? Abana basigaye mu rugo babayeho nabi cyane,
rwose nta ni nkuko nabibabwiye inzu narayisakambuye nshaka amafaranga yo kubonamo amatike njyanisha umwana nayo nishyura imiti ngurira ku ngurira bitari kuri mituweli rwose abana bari mu rugo babayeho nabi cyane ni abanyeshuri ni dutoya iyo babonye icyo barya bajya kwiga iyo bakibuze ubwo baratuza bakiguma mu rugo nuko babayeho hanyuma ikibazo cya Steven nta bufasha mwigize mubona mu nzego zindi z'ubuyobozi ku buryo babatenga mu bitugu mu kumuvuza cyangwa kumukurikirana nk'uko mubibona kuri iyi nyandiko umurenge wansabiye akarere ubufasha umurenge wansabiye 30,000 ariko n'akari akarere kampaye bampaye umurenge wampaye 15,000 bambwira ko ari bwo bushobozi umurenge ufasha 15,000 ikibazo kimwe kimeze gutya rwose numva nta n'ubufasha naba narahawe ngeyo rwose nta bufasha nta bundi bufasha ntabwo bamfashije ntabwo uretse se ku murenge hari ahandi hantu wageze byibura ugeze ikibazo cya nko muri ministeri y'ubuzima ku buryo baguha inyunganizi cyangwa bagufasha mu kuvuza uyu mwana muri ministeri y'ubuzima nagiye njyayo tukavugana ariko nta gisubizo gifatika bigeze bamfasha bakango bagire inkunga bantera ntayo rwose hanyuma iyo ugiyeyo nyine bakubwira iki cyangwa n'ubuhe bufasha baguha bakwijeje wenda ntiwabubona nagiye kuri ministeri y'ubuzima barambwira ngo ninge nasanze uwari uri kuri resebusiyo ambwira ko njya kuzana raporo ku muzungu mubaga nagiye kuyizana nyimushyikirije arambwira ngo ninyishyire umuyobozi w'akarere azayizane iyo raporo nayishyikirije umuyobozi w'akarere ariko muri iyi minsi nasubiyeyo kureba ko yaba yarayishyikirije minisante nasanze itaragezeyo ni mu karere rero rwa wishyikirije mu karere ari kuvurizwamo gakenke cyangwa ni mu karere ko mu rwego rw'iwanyu ni mu karere ka Ngororero ariko nyakubahwa meya w'akarere kacu ka Ngororero hari ikintu kimwe rwose yankoreye nubwo nta mafaranga bamfashije yarampamagaye muri iyi minsi ngo nimfate impapuro zanjye zijyane muri CHK zose mvurizaho umwana barebe ko bamuvura niba ari ubushobozi baba badafite bamujyane aho bishoboka ariko nabyo ntago birashoboka sinzi niba hari abandi ubundi buyobozi bwankorera ubuvugizi umwana rwose nanjye murabona ko ndahangayitse ubu n'ubu ngubu nagezeyo banyohereje kujya kuzana bampaye uru rupapuro ngo nindujyane mu gakenke ngo njye kuzana sinzi ibyo babajije kuko ntazi gusoma icyongereza bavuze ko ndujyana mu gakenke navayo nkasubira muri CHK ntago nzi gahunda baba batekereje hanyuma tugiye mu buzima bwanyu cyangwa mu buzima bw'umuryango ubundi iki kibazo wahuye nacyo wari usanzwe ukora iki mu buzima busanzwe wakoraga iki cyangwa ubungubu biragaragara ko utabona umwanya wo gukora niba hari n'ibirakakoraga ubusanzwe wakoraga iki cyafashaga umuryango ubusanzwe icyo nakoraga cyafashaga umuryango narahingaga ariko ubungubu aho nahingaga hose naragurishije nta kintu mfite no guhinga sinzi ntabwo nabona aho mpinga ubungubu uretse ko ntanashobora no kujyayo kuko uyu mwana ninjye uba umufite igihe cyose mba mufite gutya yesi wanakomeje watubwiye ati mfite ibibazo bikomeye uretse uyu mwana Steven mubona ufite uburwayi bukomeye buteye ubwoba n'umubyeyi we nawe ubona afite uburwayi butamworoheye dusangize ubuzima bw'umubyeyi we ese we arwaye iki kuva ryari bimeze bite uyu mubyeyi we yamaje kurwara amatwi bamuzana muri CHK baramutransfera mugeza na muri CHK mama we baramuvura baragerageza baramuvura ariko icyo gihe yari atwite
bashatse kumubaga ngo bamucise muri scanner babasanga bidakunda barambwira ngo nimujyane muri hospital iwacu ukabaya babe bamukurikirana kugeza namara kubyara twongere tumugarure ubwo naramujyanye baramukurikirana baramukurikirana amaze kubyara noneho ahita arwara indwara y'amabere ariyo kugeza ubu zose zakubitiyemo byabaye ibibazo ariko nkuko byangendekeye hanyuma ubwo burwayi bw'amabere n'amatwi cyane cyane ku mabere ni uburwayi busanzwe ni kanseri ho bababwira ko arwaye imiki hanyuma abaganga banzi iki mu buvuzi bwiwe iyo twamujyanye hari igihe bigaragara ugasanga ryabyimbye baba bagiye kumubaga vuba ngo reka babe baretse byatumye n'umwana we yabyaye ubu ngubu rwose nawe bwaki yaramwishe kubera ntabwo yonka ariko uwo mwana we ubuyobozi bw'umurenge ako kana ko gatoya babasha kugaha amata nasanze bagaha amata uretse ko hari igihe iyo nagiye habura umuntu ujya kuyafata ugasanga ntabwo kabashije kuyabona kuko habura umuntu buri gihe cyose ujya kuyafata kuko igihe kinini aba ari mu bitaro igihe kinini aba ari mu bitaro nanjye ndi mu bitaro ako kana rwose nako kabayeho nabi bakunzi ba Dezoom TV biragoye cyane kumva ibibazo by'uyu mubyeyi ni ibibazo bikomeye cyane yahuye n'ibigeragezo ariko hamwe n'Imana izamufasha hanyuma tugarutse kuri uyu mwana tubona muri kumwe imbere ya kamera ya Steven iyo bamuvura bamaze kumubaga inshuro 8 ni inshuro nyinshi ni ikihe cyizere baguhereza cyo gukira kugira ngo bakomeze bamubaga gutyo ko numva n'inshuro zo kumubaga zikiyongera umuzungu wamubaga yari yaranyijeje ko agomba gukira ariko hari ijambo rimwe yarambwiye ati uyu mwana bigeze kure ati ndabona nitubona byanze urura rwose bazarukuramo ariko icyo kintu nicyo cyanteye ubwoba noneho cyanteye ubwoba kugeza ubu icyo kintu cyanteye ubwoba kuko kwakira kuzarukuramo numva byarambangamiye ariko nyine umuzungu yanyizezaga ko azakira ariko yamanje kunyizeza ko azakira mubaza inshuro eshatu none zabaye inshuro nyinshi kandi umwana urabona ko aranarembye umwana aranarembye urabona nko n'ubuzima bwe bwose ntibunakora urabona utugura ibirenge urabona birabyimba iki ntabwo icyizere ashobora gukira ariko kubw'ubushobozi mbona ari bwanjye ari bukeya gukira nkabona bingoye kuko n'ubuyobozi bwari bwavuze ko natekereza uburyo ki bamuvuza ku bitaro bifite ubushobozi bwashobora uyu mwana ariko nta n'ubushobozi njyewe mfite bwakora ibyo bintu hanyuma mu bitaro bakubwiye bifite ubushobozi bwo kuba bamuvura agakira ni ibihe bakubwiye ntabwo bambwiye ibyo ari byo ariko uyu mwana umuzungu we aho yamupimisha ajya kumubaga ni mu Buhinde niho yamupimishije hanyuma Jean Claude ugereranyije mu kuvuza uyu mwana no mu mubyeyi we no kuvana mama we bimaze kuba byagutwara nk'imitungo ingana iki ushize nko mu mibare y'amafaranga nubwo bigoye cyane ariko wavuze ko waragurishije inzu waragurishije amasambu wagurishije udutungo ibintu byose ubona bimaze kugutwara nk'ingengo y'imari ingana iki ngereranyije n'abavandimwe bamanje bakajya bandira inkunga bagiye n'utwo nagurishije byose no kugeza ubu barwaye rwose bimaze kunkora nka miliyoni eshanu bakunzi ba Dezoom TV aragira ati bimaze kumutwara nka miliyoni eshanu kandi icyizere cyo gukira kiracyari yanga kiracyari gike cyane aho gukira umwana araremba bamuhaye randevu ya gatatu bamwizeza ko agomba gukira bajya kumubaga bwa gatatu ariko none bigeze ku nshuro ya munani murabyumva ko bikomeye cyane murabyumva ko uyu mubyeyi akomerewe
numubyi na mama we wakagombye kuba yakamufashije, nawe yararwaye afite uburwayi bukomeye, naba ari kwivuriza sehashika. Ni ibintu bigoye cyane, ni ibintu bikomeye bisaba ko buri wese yagira uruhare rwe, buri wese yagira umutima ukunze, hanyuma uyu mubyeyi agafashwa. Icyo nifuza ndumva rwose nk'abawankurikiye kuri televiziyo, icyo bamfasha kunshakira ibitaro bifite ubushobozi ku buryo bavura uyu mwana nanjye nkaruhuka. Yego, afite icyifuzo gikomeye cy'uko buri wese iyi nkuru yakora ku mutima ko yagira uruhare mu kuvuza Steven, nawe akaruhuka. Amaze imyaka itatu nk'uko yabivuze, isaga imyaka itatu n'igice, ni imyaka myinshi ajya azi Kigali, asubira mu Gakenke, ajya iwabo. Urumva ni ibintu bikomeye cyane, yaragurishije amasambu yose, yaragurishije ibintu byose twabivuze, ariko ahasigaye naho Imana, namwe mukurikiye iyi televiziyo. Hanyuma tugana ku musozo, ni iyihe nzira wagira uburyo bwo kugufasha, cyangwa uwo iyi nkuru yakora ku mutima ni iyihe nzira yanyura kugira ngo akugereho? Yampamagara kuri telefoni 0786 26 054 068, iyo niyo telefoni yanjye. Iyi niyo nkoresha gusa, ni ya MTN. Urakoze cyane Claude. Hanyuma nta kindi kintu ufite wabwira abadukurikiye tutakubajije, cyangwa niba hari ikindi kintu wumva tutakubajije wakivuga, cyangwa niba ari ntacyo tugasoza? Abankurikiye kugira ngo nsoze, abankurikiye kugira ngo nsoze rwose, Imana ibahe umugisha abankurikiye kuri televiziyo, kandi Imana ikomeze nanjye ifashe, kandi rwose wagira umutima mwiza, wagira umutima ukundana, wareba uko nanjye nabaye yamfasha. Nicyo nsabiye unkurikiye kuri telefone, kuri televiziyo. Murakoze.